sha umva nkubwire dia sinajyaga ncyuko bibaho gihubwo nari nzi uko banduza umva sinajyaga ncyuko bibaho kuva nabaho kuva nashakana n'uriya mugabo wanjye neza umva niyo yangora ku mabere kajana niyo yayonka kajana kagira ati sinjya ncyuko ariko umva nkubwire ejo bundi ibintu byabaye naratashye ku manywa y'ihangu ngiye kuryama nsanga umugabo wanjye arimo kurongora Jeannette uriya mukozi wacu uriya mukozi wacu kiriya cy'urukara uriya w'igikara cyane naratashye nimba ari bagiye gufunga simbizi naratashye ninjiye mu nzu muri salo numva umuntu uri gutaka uri kuvuza induru ndavuga se ibyo ni uri mu nzu yanjye ngira ngo wenda Jeannette yazanye nk'igishari cye cyangwa inshuti ye bakaba bari kurongorana kubera yuko numvaga bari no mu cyumba nyine cy'umukozi ubwo nanjye nkimara kubyumva numva ngize amatsiko numva amatsiko aranyishe mba nkuyemo inkweto nari nambaye inshinga munono urumva mba nkuyemo inkweto nzisiga muri saro isakoshi nyisiga muri saro umva nza bucece bucece ngera ku cyumba cy'umukozi wanjye nsanga kirarangaye ntibigeze banafunga umva nasanze umugabo wanjye ari hejuru y'uriya mukobwa ariko mva nkubwire bari barambwenga abakobwa babi ngo bararyoha mani kiriya gikobwa kiraryoshye noneho kiranyara ye baba we umva naraje gushya nyituruka inyuma mbona utubuno tw'umugabo wanjye turi mu kirere umva ariko kirongora kiri hasi nyine ubwo cyari kigaramye umugabo wanjye nyine amuri hejuru umva ariko umurongora kirimo kirasakuza mani kumwe bagikubitamo nyine kikavuga ukuntu kiri gusakuza umva narabibonye numva aho kugira ngo mfuhe cyangwa mbabare narabirebye mbona ni byiza urumva noneho igitangaza cyabayeho mani narashyukwe mu buzima kuva nabana na David ni ubwa mbere byari bibayeho umva njyewe nyine hari umugore inshuti yanjye w'umuganga ujya ungira inama ku bijyanye n'imyororokere yarambwiye ko ikibazo cyanjye nyine cyamunaniye burundu kuko yanyujije mu byuma byinshi yampaye imiti myinshi yongera umushyukwe ariko iyo nanyweye yose nta na rimwe nigeze ncyukwa ngo n'umugabo wanjye yarongore yumve kiraryoshye reka da turarongorana ariko nyine wenda mu gutangira ukuntu ayishyiramo nkumva irinjira neza inyerera ariko hashira umunota umwe gusa kiba kimaze kuba nkumva nko ku giti nyine nk'uko wakuba ku giti umugabo wanjye yakumva rero itangiye gusa nk'ikuboka ikintu ahita akora ahita arongora vuba vuba agahita arangiza gusa akambwira uti ni ukuri ntabwo mba nshaka kukurongora ngo ndangize mba nshaka kukurongora turyoherwe twese nitwumva tunaniwe bari bwo turangiza utareke iyo numvishe uhise wuma utangiye kumbwira ngo uri kubabara bituma nanjye bitashaka uburyo ndangiza ubwo rero niba rimwe na rimwe hakaba n'igihe rwose umugabo wanjye mwimye numva neza neza ntabishaka habe na gato njya mwima pe arihangana ntumbaze uko yaje gutereta kiriya gikobwa rero ndabonaga kiriya gikobwa ari kibi cyane n'umugabo wanjye atanakiteza ariko natunguwe n'ejo bundi gutanga asanga umugabo wanjye ari kumurongora mbega urukobwa ruryoshye we ye baba we baravugaga ngo abakobwa babi ngo bararyoha nka bipinga umva noneho gifite ikintu bita amazi sinzi ukuntu umugabo wanjye yakirongo yageze aho mbona yihengetse ku ruhande nyine ashinze inkokora ubundi arangije aratangira aragikubita imana niba ari ingari niba ari amazi simbizi yaragikubise ubundi kiravubura umva kiravubura amazi menshi ubundi kirasakuza kivuza induru umva umukobwa avuza induru arangije ahita abwira umugabo wanjye ngo nawe ndimo kumvirizaho urumva kuko inzu yacu iritaruye nta n'umuturanyi wari bubumve banze ariyo mpamvu bari bisanzuye umukobwa arasakuza cyane ubwo bari barimo baramunyaza avuza induru tisheri ngiye kurangiza arekera kunyaza umva narabyiyumviye umugabo aramubwira uti nushaka kurangize uti biraryoshye amazi agomba kugushiramo bantu bibaho narebye na filime nyinshi nyine z'abantu basambana ndeba filime z'aba umva ingeri zose nta mukobwa n'umwe ngewe ndabona unyara umva niba nabyita ingari niba nabyita amazi nta mukobwa n'umwe nabona ugira amazi angana nk'ayo nabonye kuri uriya mukobwa yari menshi kandi amwe atumbagira ukajya abona no hejuru yari menshi maze ubundi umugabo wanjye arayakubita koko arayakubita arayoga mana yanjye narabibonye ubundi umushyukura nyica gitangira kundya
gitangira kundya wa muntu we numva aho nari ndaho ngaho inyuma nyine y'umuryango ndi kurunguruka numva umushyuko uranyishe numva wese ndashize umva ntangira kwishyiramo intoki mana we ndavuga ibintu ndabigenza nte numva ndashyukwe kandi bibaho ubuzima bwanjye byari bitarambaho kongera kuri urwo rwego mana nyine uwo mukobwa yahise arangiza ageze ararangiza amaze kurangiza ubwo na ya mazi abarakamye amazi amaze gukama rero urumva cyari gikurikiyeho umugabo wanjye yamubwiye uti hangana iminota ibiri nanjye nze ndangize urumva umugabo wanjye nawe yari agiye kurangiza urumva naravuze uti umugabo wanjye narangiza n'ukuntu mbonye bishimye ntago aribo bakindongoye kuko urabizi iyo umugabo yirangirije uzi ikintu nahise nkora nahise mvuga uti sherirekera aho ngaho barikanze umva ubwo amazi yaguye hasi yatembye yashotse muri korodoro aho nari mpagaze umva ese mvuga uti sherirekera aho ngaho nta mutima mubi nta mujinya nigeze ngirira uwo mukobwa kuko yari ari kunsha inyuma reka ariko nyine si ukuvuga ko ntafuye akantu kifuye karaje nkisanga ari umugabo wanjye ariko nkibireba nkashyukwa nahise mbona biryoheye amaso yanjye numva kubona umugabo wanjye ari kurongora undi muntu noneho uwo muntu muzi numva biranshimishije ahubwo noneho biratangira birancyukwisha umugabo acyumva ijwi ryanjye yarasimbutse mba yaranaguye ahubwo kuko hasi hari kunyerera hose hari hatose yarikanze vuba vuba ahita ava ku buriri vuba vuba yari agiye kwikubita hasi kubw'amahirwe ahita atangirirwa n'igitanda ntiyagera hasi ahita afata esembe vuba vuba ahita akenyera abaje yiruka butishe arinda kwinginza umugabo apfukamye hasi ubwo wa mukobwa hari w'isoni zaramwishe abura icyo avuga arangije arambwira ati mabuja nakoze amakosa basi reka nzinge imyenda yanjye ntayo narabarebye ndibaza ibintu barimo ikintu nahise nkora nahise mbwira umukobwa nyine yitwa Jeannette nahise mbwira uti Jane uretse gutaha ndaje tuvugane ahubwo hari imyenda nshaka ko umfurira kanze nyiguhe ubwo nagiraga ngo muhe imyenda ajye hanze ajye gufura mbanze niteretera umugabo wanjye ndebe ko yandongora ubwo umugabo yashya cyane ari gusaba imbabazi yapfukamye hasi ubwo yahise akenyera isume nyine isume ye nyine ubwo nahise mbibona ko yaje mu cyumba cy'umukozi yambaye isume ubwo Jeannette isoni zaramwishe barabyutse kandi ubwo hasi hose haratose uburiri bwose buratose ariko nkabona ni byiza ubwo uwo mukobwa yahise Jeannette nyine yahise abyuka vuba vuba ahita yambara ahita asohoka naje namubwira ati jya hanze ndaje nkuzanira iyo myenda nta bindi tuvuganye ajya hanze ubwo umugabo wanjye arapfukama mbona atangiye no kuzana amarira arambwira uti sheri numvaga umushyuko nyishe nenda gupfa urabizi umaze iminsi nk'itatu cy'inyuma numvaga umushyuko nyishe ndavuga uti reka ntereto n'umukozi muhe udufaranga duke basi ndebe ko yama nyine nahise nigira nanjye nk'aho mbabaye ndamubwira uti none se ndabyumva ko umushyuko wari ukwishe ukaza kumusaba none kuki utigeze basi wambara n'agakingirizo arambwira uti twagashatse turakabura uti gusa nari mfite gahunda yo guhita njya gupimisha uno mukobwa nkareba niba ari muzima ndakwinginze mbabarira ubwo ruboro ruracyameze gutya rurahagaze kuko namukuyeho neza ari hafi kurangiza ikintu nahise nkora nahise mbwira uti sheri ngwino nkubwire tugende mu cyumba nkubwire yahise ahaguruka azabwira ibigambo byinshi uti mbabarira ndakwinginze mbabarira irya none n'ubwa mbere ndambwira sheri wacecetse ufite ikihe kibazo twaragiye tugeze mu cyumba mpita mbanza gufata amashuka yari ari aho nyine n'indi myenda ndasohoka nyiha umukozi wanjye mpita nkubitamo urufunguzo umukobwa ndabibona ko agize ubwoba maze arimo nko gutekereza ko ahari ngiye kwica umugabo wanjye cyangwa se ngiye kurwana nawe narinjiye cana radiyo yari iri muri salo nkubitamo indirimbo ubundi ngaruka mu cyumba mana we umugabo yarize ndaza mba nkuyemo imyenda urumva nkuramo imyenda yanjye nyirambika hariya numvaga mfite umushyukwe ntaragira no mu buzima no mu mateka kuva nabaho nari ntaragira umushyukwe ungana kuriya numvaga igitsina kiri kurya kiri gutera numva muri njye ibintu byahindutse ubwo nakuyemo imyenda kirahariya maze gukuramo imyenda ubwo nari nsigaranye isutiye n'ikariso umugabo wanjye ubwo yari yicaye aho uyu mwe wari kwibaza ibyo ndimo arangije arambwira uti basi sheri uraza kubibwira mama uraza kubibwira nyine ababyeyi
Naramubwiye ati sheri mva nkubwire banza undongore ndumva meze nabi basi ibindi turabiganira nyuma. Mugabo arambwira uti wasaze. Ntabwo yumvaga nyine ko ibyo bintu bishoboka, yumvaga ko ngiye gusara wenda kumva ko kuba nsanze undi mukobwa aryoshye anyara wenda biri butume mfuha akarakara cyane. Ubwo yarambwiye uti sheri wasaze, ndamubwira uti sheri ihanagura amarira ndakwinginze banza undongore, numara kundongora ibindi turabiganiraho nyuma, ndabarebye numva ndabishatse. Gushere muri serie, ndamubwira uti ndi serie, ariko ndamubwira uti gusa banza ujye muri dushe uyoze, ariko uretse koga umubiri genda uyoze yonyine. Iyo urumva ntabwo yari buhita yinkozamo kandi ayikuye mu mukozi. Ubwo umugabo wanjye yaragiye arayoza arayoza, mbona birangira nisutseho amazi kuko wese yari yatose. Uwo mukobwa yari yamunyariye nyine cyane, hano ukunda imisatsi wagira ngo yari yanyagiwe. Aragenda ajya muri dushe ngo umubiri wose araza arihanagura, gusa inkoresho n'undi yari itaragwa. Araza asanga nambaye ubusa, ariko uzi ikintu cyantunguye, uzi yuko nakuyemo imyenda noneho najya gukura amasuve, nasanze ikariso yose yuzuyemo ikintu bita ururinda wa muntu yatose, umva nashyuka kumuyikuramo ukarinda uyigeza ku birenge, ururinda rukiri kureduka rukiri gukururuka ruva mu maguru. Nagize gutya nyikuramo nyirambika hariya mushyukwe wanyishe, ndagira mbwira umugabo wanjye uti ubwo yari avuye muri dushe nabonaga yanatinze, kumbe yaragiye nyine abanza koga umubiri. Arangije arambwira uti sheri nagombaga kubanza nkoga nkikuraho basi biriya bintu byose. Arangije arihanagura ariko afite isoni, ari kureba nka mbega urubwa afite isoni. Arangije ubwo yibazaga impamvu ari kubona ntarakaye nta kintu ndi kumubwira, ubwo umugabo wanjye yaraje ndangije araza nyine atangira kunsomagura hano gutya ku itama, atangira kunsomagura bene hano gutya mu mabere. Ndamubwira uti sheri ibyo wabiretse ko numva ngiye ngushaka. Arangije arambwira uti sheri nene uko gutegura, ndamubwira uti hoya byihorere. Umugabo wanjye ubwo naragaramye nyine arangije anza hejuru, ndamubwira uti sheri yishyiremo, ariko ndebye mbona kuko yaravuye koga nyine igitsina gisa nk'icyaguyemo, ndavuga uti hoya umushyukwe mfite ndashaka inyinjiremo ikomeye ihagaze nyine kabisa bwuma. Nahise neguka mbwira sheri uti reka mbanze nongere nyonke isubire muri modu neza. Ubwo umugabo wanjye yari ari kundeba akambaza se sheri birarangira gutya cyangwa uri kunsezera, nanjye nanga guhita mubwira ikijya mbere, ndamubwira uti wabiretse. Gusa nanjye ntabwo numvaga nyine, ntabwo nibazaga ikiraza gukurikiraho nyuma. Ikibazo cya mbere nari mfite cyari cyo kubanza kunyiza umushyukwe, ibindi tukabiganiraho nyuma. Ubwo ibyo byararangiye ndangije mbwira umugabo wanjye uti reka mbanze nyonge, kandi azi ko ibyo bintu akunda kubikora. Naregutse ndabanza ndayitamira apfa ko yari avuye koga, ndayonka ubwo nta bindi byari bindi mu mutwe, ya shusho y'ukuntu nabasanze baryamanye we n'umukozi nyine niyo yari indi mu mutwe, nibyo byari bindimo nkumva, icyama nkongera nkabibona. Ubwo naragiye mfata igitsina cy'umugabo wanjye nyine ndacyonka nyunkana ubusambo, mva ndayonka vuba vuba, ubwo nashaka gihagarare vuba, numvaga ndi gushya, nari ndimo gushya nicyo nakubwira. Ubwo ndayonka nkajya nibuka ukuntu kiriya gikobwa cyasakuzaga, nkumva ni byiza ndayonka nyonka umwanya munini. Umugabo wanjye arambwira uti sheri ndumva noneho iri muri moto. Ndangije ndagarama mva nifungurira amaguru kumwe nkukubita hariya ukundi nkukubita hariya. Ubu ndarangije araza aranyegera arandeba, arangije atangira kuyinjizamo, sayishyizemo yumva cyoroshye ihise igenda inyerera, kandi azi ko ibyo bintu bitabaho buri gihe, azi ko nyine nda niyo haba horoshye, ariko ntabwo ijya yinjira kuriya. Yinjiye yiruka, umugabo wanjye barandebye, abonye uburyo yinjiyemo arangije arambwira uti se sheri wari wabishatse? Ndamubwira uti ndumva nenda gupfa ndashaka uncumite nta kindi kintu witayeho. Umugabo wanjye yarandebye abona ukuntu umufitiye santima, arangije arambwira uti sheri mbabarira basi ubanze umbabarire kuko ndumva aribwo ndakurongora neza, kukurongora numva umutima wanjye uri kunshinja ikintu, basi mbwira kumbabarire n'ushaka kumbeshye ibindi uze kubimbwira nyuma. Rero mba mugira impuhwe
numva ugira impuhwe kuko numvaga nta n'umujinya mufitiye ndangije ndamubwira uti sheri basi ndakubabariye ariko mbabarira undombare ubwo arangije arambwira ngo sheri nizere yuko basi atari ukunsezera naramwihore numvaga afite utugambo twinshi aho nyiranze kumusubiza aratangira ararongora ayikuyemo abona yose yose yaze wagira ngo ayikuye nko mu buto cyangwa umva yari iri kunyerera umugabo nyine aratungurwa aratangira arandongora noneho kubera umushyi uko nari mfite natangiye nanjye gutaka ntangira kuvuza induru ntangira gutaka umugabo arambwira uti sheri ko mbona wahindutse ndamubwira uti nanjye ntago mbizi umugabo yarancumise ageze aho noneho urumva kuko njye nawe tunakundana urumva nyine yaranaryohewe kurusha uko yari ari kumwe n'umukozi yarandongoye umva nzana amazi bitarabaho na rimwe nzana amazi ibaze ko yandongoye kikagira nkabona mani cyatose cyajwenze kigeze aho gitangira kunyara umva umugabo yarandongoye ariko nyine nagosha ntabwo nazanye amazi menshi nk'ayo wa mukobwa Jeannette oya aje wenda nk'aka gakombe kamwe ariko nyine umugabo wanjye yarishimye arambwiye ati sheri n'ubwa mbere ngurunguye ukandyohera mu buzima uti nicuza n'icyatumye guca inyuma ndamubwira ati ushobora gusanga kuba nciye inyuma ari byo byatumye ngira uyu mushyukwe arandeba bitekerezaho arambwiye ati sheri gusa ibyo birashoboka ndamubwira ati banza undongore ariko shaho umubona natinze kurangiza kubi gusa ikiza umugabo wanjye nyine sha gutinda ni ibintu bye yaratinze yarandongoye wa muntu we yarandongoye akajya kubita gutya imyeyo yakubita nkabona amazi ari gutaruka noneho yageze aho arambwira uti sheri duhindure positeri ndamubwira uti sheri reka nguhake inyuma kuko numvaga nashyukwe cyane niyo nkagira ngo nkumva ntabwo nyine inkoresho ndi kuyumva fureshi kandi akinyuma numvishe bavuga ngo niyo umugabo yari afite akantu kagufi nyine ngo iyo umuhaye akinyuma wumva nyine ngo iri kugera ahantu naragenda ubunamo mpana umugabo yararongo yarumirwa arambwira uti se mugore we bibaho kuryoha gutya byagenze bite narambwira uti sheri ndongora ntumbabarire mani yarancumise nanjye kuva nabaho nibwo bwa mbere nari ndongowe nkumva ndyohewe n'imibonano noneho nari mufite inzara nkajya ngira njya nkamusomagura wese nkamutera imitoma nkamubwira amagambo ntaramubwira umva sha biriya bintu nari nzi yuko bambeshye bari barambwiye ngo ikintu bahita kurongorana kiraryoha nkagira ngo barabeshya kubera yuko nari ntararyoherwa n'igitsina cy'umugabo byibuze na rimwe ariko umugabo yarandongoye ndaryoherwa ndavuga uti bya bintu uzi ko batabeshya biraryoha ni ukuri yarandongoye ndaryoherwa kera kabaye nshiduka ndangije nawe ararangiza amaze kurangiza umva ahita aryama ku buriri nyine urumva twe nta n'ubwo bwari butose cyane ni utuzi duke twaje cyo kuzaba yakabije wenda ni nka litiro imwe ubwo twararyamye bana wenda mubaza sheri ni ibiki bibaye arambwira uti ahubwo sheri ni ibiki bibaye nyuma ahita asubira inyuma arambwira uti ubundi se sheri mbere ko tuganira ibintu byose ndagira ngo mbwize ukuri watubonye kuva ryari ndamusobanurira ndamubwira uti njye natashye ninjiye numva induru nkurikiraho induru iri guturuka nsanga ntimwafunze icyumba mbona muri kurongorana mbirebye numva biranyoheye mbirebye numva binteye umushyukwe numva ntibibaho numva nyine numva ishora mukobwa arangije ndavuga utaho kugira ngo urangize reka uze undongore utari ko rwose nabikunze byanshimishije umugabo agira ngo nasaze arambwira uti sheri ntabwo wanyweye inzoga se basi uri soba ndamubwira uti nta kintu nanyweye na kimwe ndi soba turaganira arangije nsaba imbabazi ndangije ndababwira uti sheri njyewe nta kibazo mfite ahubwo iyaba buri gihe wajya kubanza konshi inyuma nkakureba mbere yuko turyamana gusa nahise mubwira utari ko natashye hakiri kubanywa saa munani nihise noga ndamubwira sheri ngiye kujya kureba wa muganga wanjye mu bw'ibintu bimbayeho kuko muganga wanjye yarampimye ampima itagira atarambwira uti nta kibazo ufite rero niba udashobora gushyukwa ubwo nyine ni kuremye hari ibyo natwe tutakemura
nagiye kumureba uwo mwanya narabyutse ndoga nditunganya mpindura amashuka nyine kugira ngo umugabo nashaka kuryama abone uko aryama mfata matera ndayubika iyi ni matera nini cyane ndayubika nsasaho utundi dushuka ubundi ndasohoka ndangije kwitunganya ndasohoka Janete ndasanga Janete yarangije gufura yicaye hanze ari ku mwana amaso yatukuye yarize narasohotse ndamureba ndamwise Jane ko mbura amaso yatukuye mabuja nuse sugiye kunyirukana ndamubwira ngiye mwirukana ntabwo ngiye kukwirukana pe ndamubwira ati wapi nta kibazo turaza kuba tubiganiraho nyuma twese turi abantu bakuru nta kibazo nanze kwiruka mubwira ibintu byinshi mpita njya kureba umuganga njya kureba umuganga wanjye mugezeho busobanura ibimbayeho byose nta kintu na kimwe nyine muhisha muganga arangije arambwira ati sheri ndahubwo uzi ko ufite ikibazo cyo mu mutwe mana yanjye niko muganga yambwiye arambwira ngo iyo ndwara bayita nimba ari sinzi ikizina yambwiye arambwira ati iyo ndwara ibaho utariko ni umwe ku ijana bayirwara utereka ibaho yaba abagabo barayirwara yaba abagore barayirwara ni indwara yo mu mutwe ubutazi uko yaje umuntu akaba we ubwe atabasha kwirongorera umugore we ariko yabona undi mugabo ku ruhande ari kumurongora we bikaba byamukangura yamisembura kumva nawe agize santima akaba aribwo arongora umugore we arambwira ati iyo ndwara yo biranagoye kuyivura kereka wowe ubwawe ubashije gukontrola icyo kintu ahangaha genda ugerageze ibi n'ibi wenda ibyanga nyine mushaka ukuntu muvugana n'uwo mukozi bajye babikora urebe mubone kujya mwaryamana iyo ndwara niyo mu mutwe rwose biranagoye kugira tuyivure uti gusandangira umuganga wundi wo mu Buhinde ngo wabimfashamo ariko ngo bisaba amafaranga menshi kuko aho hantu ngo mpamara igihe ngo ndi kumwe n'umugabo wanjye ego mana numva ibintu bigera mu mamiliyoni magana angahe se arambwira ati iyo ndwara irakomeye cyane ngo iri mu ndwara zo mu mutwe zigora pe naratashye mbibwira umugabo wanjye ndambwira tuzi ko muganga yambwiye ngo afite indwara nyine mu mutwe nituma narakubonye uri kurongora umukozi nkashyukwa ibintu nk'ibyo ikintu cyabaye nabwiye umugabo wanjye uti se uriya mukozi mujya kuryamana uri wamuhatirije umugabo wanjye aranganiza arambwira uti hoya nagenda muterita umukobwa ahita yemera byasaga nk'aho ubwo narosora rwabyukaga nahise mbwira umugabo wanjye uti jyana n'uriya mukozi kwa muganga murebe ko ari muzima nusanga ari muzima dushaka ukuntu uriya mukobwa tuvugana nawe tujye tumwishyura igenge nawe nshaka yuko turongorana byibuze ibanze niyo mwasomana gusa bishobora kunshyukwisha simwirwe muryamana ubundi ujye umwishyu tujye tumwishyura ndabona aribyo byatuma ngira santime ubwo wenda nagenda tuzareba ukundi kuntu tubigenza umva ariko naratunguwe we ibaze kuva nkiri muto ndakura ndinda ngana ndya ku myaka 32 nibwo menye ko mfite indwara yo mu mutwe naratunguwe ariko nikubwira ngo umukobwa icyo gihe nimugora naramuganije ndamubwira ati rero njye nta kibazo mfite njye nanabikunze ndamuganiriza nk'umuntu mukuru urumva nawe ni umuntu mukuru arabimenyereye umukobwa unyara kure se ubwo urumva ari umwana naramubwiye uti wa mukobwa we rero ubusanzwe sinjya nshyukwa pe ariko narakubonye urongorana n'umugabo wanjye numva ndashyutswe wareka tukazajya tukwishyura igihe ngiye n'umugabo wanjye nshaka yuko turyamana ndamubwira uti ariko uriya n'umugabo wanjye ntabwo ari umugabo wawe nta n'ubwo ari sheri wawe wowe mwazajya mubikora kugira ngo bitume nshyukwa mukabikora ku rwego nshaka numva nshyutswe akaba aribwo murekeraho undi nkarongorana n'umugabo wanjye arambwira utumva mabuja uti nabyemera uti nicyatumye ndyamana nawe si uko nabishakaga nuko yarambwiye ko arampa amafaranga uti rero njye mba nikenereye amafaranga ikindi n'umushyukwe nawe ndawugira rero njyewe nta kibazo